Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Muri iki gitondo ni amahirwe wagiriwe, ni amahirwe nagiriwe kubw'ubuntu bw'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yo iduha kuramuka, turashimira Imana. Yo iduha kunezerwa, turashimira Imana. Yo iduha kwambara, turashimira Imana. Yo iduha kubaho ukaba ugihumeka umwuka bazima. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Yo iguha kugenda, hari abacitse amaguru, shimira Imana. Yo iguha guhumeka, uwo mwuka uhumeka, reka nkubwire, hari abawubuze bari ku mabomboni. Imana ishimwe muri iki gitondo, ni ishimwe rikomeye, ni umunezero udasanzwe, ni umunsi Imana yaguhaye, ni umunsi Imana yampaye. Imana ishimwe, haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo hari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko bwacya mu gitondo ngo impundu zikavuga. Reka nkubwire, hari impundu zo kunesha ku buzima bwawe, hari impundu zo kunezerwa ku buzima bwawe, hari impundu zo kwinjira mu kazi ku buzima bwawe, hari impundu zo kubaho neza ku buzima bwawe, hari impundu zo guhindurirwa amateka ku buzima bwawe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Hari impundu zo kuva mu kababaro, zo kuva mu gahinda. Imana ishimwe, ukongera ukanezerwa, ukongera ukambara ukaberwa, ukongera ukambara ukabaho neza. Imana ishimwe, ukongera ukabona ibyo kurya, ukongera, haleluya, akazi bikongera bikagenda. Ibyo byose nta wundi wabigushoboza uretse Kristo Yesu. Ibyo byose nta wundi wabikugezaho uretse Kristo Yesu. Ibyo byose nta wundi wabikugezaho. Haleluya. Abana bawe kugira ngo bagere ku rundi rwego ni uko wubaha Kristo. Imana ishimwe. Reka dushime Imana muri iki gitondo ko Imana yatugiriye ubuntu, ko Imana yabanye nawe. Reka nkubwire, uko waba uri kose utubaha Imana ntacyo bimaze. Uko amafaranga waba ufite, Imana ishimwe. Reka nkubwire, utubaha Imana ntacyo bimaze. Haleluya. Ibyo waba waragezeho byose utubaha Imana ntacyo bimaze. Icyo usabwa mwene data, wowe udukurikirana kuri Dufite Imana TV, ubaha Imana, ugendana n'Imana, Imana izakorana nawe, Imana izakwagura, Imana izagushyira hejuru. Haleluya. Kuko wayubashye, kuko wayubahishije, Imana ihimbazwe. Haleluya. Aha, Imana ishimwe. Reka nkubwire, nubwo wacitse intege, Imana iracyari mu ruhande rwawe. Nubwo wasubiye inyuma, Imana iracyari mu ruhande rwawe. Ongera usubire mu murongo wo kubana n'Imana, ongera usubire mu murongo wo kugumana n'Imana. Imana ishimwe. Waba kugira ibihe byo gusenga ariko byaba waracitse intege, Imana yongere ikuzuze. Haleluya. Imana ikududubirizeho amazi y'isoko ku buzima bwawe. Mana yacu, Mana ikomeye, aya ni ya masaha tuba turi imbere yawe. Reka ugire neza buri muntu wese. Mwuka wera abe ku buzima bwa buri wese. Mwuka wera akora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwa buri wese. Mana, reka Mana amashimwe agaragare mu bana bawe. Reka amashimwe agaragare mu bo wahamagaye. Reka amashimwe agaragare mu bana. Reka amashimwe agaragare mu miryango. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ibyabarwanyaga bikurweho mu izina rya Yesu. Reka umugisha wawe Mana utanga ube ku buzima bwa buri wese. Reka umugisha utanga ube ku buzima bwabo. Urakoze Mana, kuri kumwe nabo. Urakoze Mana, kuba wabereye maso. Urakoze Mana, kugiye kubagenda imbere. Urakoze Mana, ko uciye inzira ahatari inzira Mana. Urakoze Mana, haleluya, ko hari abo wishyuriye amadeni. Urakoze Mana, ko hari abo ukuye mu gahinda. Urakoze Mana, ko hari abo ukuye mu kababaro. Urakoze Mana, oh haleluya, urakoze muri iki gitondo mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Hari ijambo ry'Imana rivuga muri Luka igice cya mbere umurongo wa 80, avuga ngo uwo mwana agwiza imbaraga z'umutima, ngo kandi haleluya, ngo akurira mu butayu. Imana iguhe kugwiza imbaraga z'umutima. Imana iguhe imbaraga mama. Imana iguhe imbaraga papa. Haleluya. Imana iguhe imbaraga zo kugwiza umutima. Imana ishimwe, Imana ihimbaze mu buzima bwawe. Imana iguhe imbaraga zo kugwiza imbaraga, iguhe imbaraga, iguhe imbaraga muri bya bindi byakunaniye, iguhe imbaraga muri bya bindi udashoboye, iguhe imbaraga muri bya bindi wowe ubwawe wagerageje gukora bikanga. Imana iguhe imbaraga. Imana ishimwe, haleluya, haleluya, haleluya. Muri uru rugendo urasaba Imana imbaraga kugira ngo ugendane n'Imana. Muri uru rugendo harimo amahwa, harimo ibikugoye, ariko nusaba imbaraga Imana iraziguha. Haleluya, urabasha kubitambuka, urabasha kubinyuramo, urabasha kubigendagenda hejuru. Haleluya, kuko ufite imbaraga z'Imana. Kuko haleluya, haleluya, urasabwa imbaraga z'umutima. Haleluya, imbaraga z'umutima. Oh haleluya, Imana ishimwe. Iyo ufite imbaraga z'umutima, haleluya, hari irindi jwi wumva. Iyo ufite imbaraga z'umutima, hari ubundi bumuntu ugira. Iyo ufite imbaraga z'umutima, Imana ishimwe, haleluya, hari urwego urenga, hari ibyo abantu bareba ariko wowe hari ibyo utareba, kuko hari imbaraga z'umutima ufite. Imana ishimwe, imbaraga z'umutima ni Mwuka Wera. Imbaraga z'umutima, haleluya, ni ubutware bw'Imana. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Reka mbabwire, uri kumwe n'Imana. Reka nkubwire, nubwo wacitse intege, haleluya, ibyo waba ufite byose utari kumwe n'Imana ntacyo bimaze. Ubaha Imana, ugendane n'Imana, izagendana nawe, izakora nawe imirimo n'ibitangaza. Haleluya.